Ndege, jya kuri channel yitwa Haka Rwanda, ubundi wirire show. Ibyo byanditse hejuru, urebe ukuntu byanditse to, hehe, urebe. Haka niwe directinze filimi, Timon niwe weditinze. Jya kuri channel yitwa Haka Rwanda, ubundi wirire show. Story yanditswe nande? Na Haka Rwanda. Haka ni umukinnyi w'ibyamamare, muramuzi muri filime nyarwanda. DOP cyangwa se Director of Photography, Association with THMM Studio. Dutangiye episode ya mbere kuri filime yacu bahise ngo iki? Avenger. Hakuno urebe filime yacu hakuno, gake gake, bucece. Tangire hakuno imihanda, hari uwari urimo agenda imihanda, ni umwana w'umukobwa. Ako mwakoze subscribe cyamuri aho muri kugora rubanda gusa. Iruka amata mu cyagararwa, nta mushoboye iwacu batatetse kinseka. Kumbe muri ako gakaritsiye hari umusaza wiragiriye, nimba ari inka, nimba ari iki. Cyarwa. Ibyivugavuga ni bya bindi bajya bavuga ngo ni ibyivugo by'amahomvu do. Hari umwana w'umukobwa uri kugenda muri izo karitsiye. Filime bahise ngo iki? Venture. Muri karitsiye ari kugendamo do, hari ibirara, nimba biba bihaza ibitabi, ibintu by'ibimogi babishyiraho pu, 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 do bikaza gutera utuntu tw'udupompaje utamenya. Mukore subscribe kuri YouTube channel yitwa Hack Rwanda, ubundi mwirire show. Mukore subscribe, niko mvuze ngo iki? Umuntu utarakora subscribe nta kintu afite abwira Abanyarwanda, ntacyo. Mwumva umugabo hakuno yiragiriye ipunda, yiragiriye indogobe ziwe. Mu Kinyarwanda ubundi iyi nyamaswa bayita ipunda. Mwakoze sub, share na comment n'iki byose. Umusaza uko ari hano ari kugenda yivugira amazina y'amapunda yiwe. Iyo iwabo bataseye ntaseka. Musaza yitwa Tete Vide. Sasa arakwereka dodo, dore itabi, dore itabi icyo rikora wowe, do itabi icyo rikora. Gusa muri karitsiye izo nsoresore ziri mu tu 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 tu, itabi ni ribi, ririca. Rebe ubusengeri do sangiti do, rebe kize gutya kureba ku ruhande, mbonye umwana w'umukobwa uri kwigendera. Abasore baba bahaza ibitabi, biriwe mu bintu utamenya bitamaye agaciro. Babonye umwana w'umukobwa uri kwigendera. Urebe filime witonze. Abasore barakurikira, ni ahantu mu gashyamba, ahantu mu gashyamba. Umwana w'umukobwa tarajya kure. Hey! Ba basore ibitabi baba banyweye, urebe ikintu ibitabi bihita bibongoza tu gasani. Ibitabi byabongoje, dore ngo barashimuta umukobwa w'abandi nimba bamujyanye. Gusa uko bakamushimuse muri ako gakaritsiye kamwe, niko gakaritsiye muzehe Tete Vide yibereyemo. Urebe filime witonze. Tete Vide hakuno gize gutya arakubwa, aza kwikiranura n'isi, aza guha igihugu umugisha. Ebe yaje kubatiza igihugu, yaje guhisa umugisha. Kiri aho iyi ko nta kintu numvishe, nta kintu numvishije. Kumbe hakuno tu umukobwa abandi bafashe tu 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 tu, wagira ngo ni ububuye gusa urusenda. Hakuno umukobwa abandi bigabo byagiye hano fata ku ngufu, sinzi n'iki byose tu. Oh, ibyo ni ibiki ndi kumva? Muzehe hakuno ni muzehe Tete tu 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 tu, kugira ngo ni akamashini gasirifira. Umusaza arikanga, karabaye. Hey! Ni muri ya karitsiye imwe yasanze abasore bari gufata umwana w'umukobwa ku ngufu, bashishikaye, wagira ngo ni igiheri kirya umupfu. Cya kigo ryari umuntu utubonye, kandi umuntu nk'uyu ubabonye ashobora gutanga amakuru. Reba filime witonze nyagasani. Hey! Bahise bakurikira umusaza, umukobwa nawe arakwepa. Umukobwa nawe ubusabaye iki? Ubusabaye iki? Bahise bakurikira umusaza, ni ibirara hakuno byanyweye ibintu by'ibitabu utamenya n'ibiki byose. Muzehe arakwepa, muzehe arakwepa. Reba filime witonze gake gake. Ikintu cyonyine usabwa ni gukora subscribe, share na comment. Umusaza yahirimanze hakuno, gwirirana gwirirana biramucanga. Kumbe abasore bamukurikiye ngo ni insoresore, ziracyafitemo akabaraga, ziba zanyweye n'ibintu by'ibitabi biba biri kuzikoresha, si gutyo gusa tu. Hey! Umuntu wifata agafata umwanzuro wo kujya gufata umwana w'umukobwa w'abandi muzehe baramufata, muzehe baramufata, urebe. Bareka kuri muzehe, perezida we. Muzehe bamuteruye adakora amaguzu, adakoza amaguru hasi. Imwe bavuga ngo bagutwara intambiki, utazajya no gutanga amakuru. Umukobwa yavuye hakuno, umukobwa yavuye hakuno. Mwibuke bari bari kubikurikirana, bari bari kubinoza. Hakuno urebe umukobwa hakuno to bamaze kubinoza, yanavuye. Allô mama. Hamagaye mama. Umukobwa bamwita Niki. Bamfashe ku ngufu, barabinogeje. Papa nawe yaje kuntabara none. Ati papa yaje kuntabara, none nawe bari kumwirukankana. Bivuze ngo uriya musaza wari uje gutabara uyu mukobwa ni papa we. Hey! Urebe ukuntu ibintu bigenda bigahura. Muzehe yari yiragira inka muri karitsiye, umwe umwana yari aje kureba papa we, yari yiragiriye amapundi, indogobe, bamufata ku ngufu. Se yaje atabaye nawe, ibyo bamukoreye mwabibonye. Kumbe hakuno muzehe uko bakamufashe tu, barakubise, barakubise, bakubitira kumwica gasani. Hey! Ye muzehe tayari barica. Hakuno muzehe ko yakaguye, hari abaje kumushakisha. Urebe filime witonze, abaje gushakisha umusaza. Duheruka umukobwa yahamagara mama wiwe, ari kumubwira ati mama na muzehe wari uje aje kuntabara mbonye bamutwara intambike. Hakuno muzehe bari kwica. Hey! Muzehe bari kwica, bateruye gutya umusaza ijosi bararigubanyije to, baraje bajugunya mu manga, bajugunya mu manga. Mwakoze subscribe kuri iyo YouTube channel ni Haka Rwanda, tukajya turya show kenshi gashoboka. Kumba uri gushaka umuntu icyo atazi, baramugubanyije ijosi, bararikonyoye, ijosi bararikonyoye. Shakishije hirya no hino, shakishije ahantu hose, wapi. Rebe madamu tete vide soso cyakora sha baza, ariko kuba witwa Sosumani ikagushyingira umugabo witwa tete vide, ibyo bintu muba mubyumva. Hakuno byaramucanze, yabuze umusaza, yaramuhize aramubura ahantu hose, sinzi. Urebe yaramubuze ahantu hose n'iki byose. Urebe filime witonze. Aya kuma cyenda komeje kugenda areba reba hirya hino, abura umusaza. Umusaza yabuze, umusaza yabaye imari, yabaye iboro, umusaza yabaye umusaza. Sasa kureba hakurya, kureba hakurya yikanze, kize hakuno muzehe baramwishe, muzehe baramwishe. Izi episode ya mbere ga biramucanga, biramurenga, kirenga umufana, kirenga umufana. Nyagasani, urebe byaramucanze, byaramucanze, karabaye. Urebe umusaza ukuntu ari buva atarara mu mubiri. Umusaza yari yiragiriye indogobe ziwe, bagira gutya bafata umukobwa ku ngufu. Muzehe yari anabakwebye atanazi ko ari umukobwa we, birangira bamukurikiye, biranga bibi by'ubusa. None ndorera ari buve ntarara mu mubiri, byaramucanze. Umugore we byaramucanze, kirenga umufana, aza kumwongerera umwuka, wapi wapi. Tete vide, umenye umutwe bawugize vide koko. Muzehe tete vide bisa nkaho umutwe koko bawugize vide, bamwishe tayari, nta mikino. Ibyebe biba biri sere, biba bizi neza ko bitakurondoye wowe uri bubirondore kandi uri bubiraburize, aba ariyo gahunda. I to gasani, urebe filime witonze kantu ku kandi. Faka akiri muto sha, nazi i Kigali hari abasore turi gupfa ubusa. Papa wanjye musanze ahantu mu misambi. Sasa ageze gutya ahantu hari igisambu, ahantu bamena. Atangira guhuruza ati papa wanyu nimba ari bande, ahamagaye, hamagaye niba yapfuye ubu ngubu. Abana be. Yahamagaye abana be na muzehe, ati papa wanjye musanze ahantu, ndetse ashobora kuba yanapfuye, simbizi neza. Ahantu bacukura amabuye mu birombe niho muzehe musanze. Nyagasani, muzehe arishwe, muzehe arishwe. Urebe buriya ngo ningwe ntiyari izi gufata ku gakanu, yarigishijwe. Uyu mugore uba abaye umurozi, yaba barenganyije, bamwiciye umugabo, bamufatiye umwana ku ngufu. Aha nta kintu mvuze nako kanicecekera. Hari abazamutse igitaraganya do, hey! Bazamutse igitaraganya, mwana umenya ari hariya hakurya. Tutu bana babiri do, hey! Rebe baje hakuno idera na tayiga. Ni filime, ndaje mu minsi iri imbere mbatemo mwe muretse ubundi nkore utuntu twanjye ntuje neza cyane, banze mbapangire ikibuga gake gake, ubu nta guhubuka. Bana baje hakuno do, hey, bana batabariye hakuno, uburyo baparikamo bahuye n'ibivuye kwica muzehe birimo bicaho, ariko iyo atarajya kure ariko, hey! Size amaraso muretse bagarutse inyuma, simwe muvuye kwica muzehe? Barabaketse, barabaketse do, muretse rimwe fata do, muretse, hey! Sore bana n'indwanyi nziza, muzehe yabyaye ibyaha by'indwanyi cyawe, muretse biranga, hey! Abasore bangahe? Abasore babiri bagiye ku bigabo barahondagura ibigoryi bimaze kwica muzehe, babiketse. Akaguru arakonyora, akaguru konyora ku mutwe, ku mutwe utanimanukira, nta mikino, nta mipyinato. Kibandi cyavanyeyo telefone hakuno cyita Scott. Aro boss. Aha ndi mu misozi. Ese gutya hamagara Hariga. Boss, uzi ibyabaye? Twahuye n'ikipe yadukubise, yatumaze. Badukubise nk'abazimya sitasiyo iri gushya. Sitasiyo iri gushya niyo barusukamo imicanga, amabuye, amazi, ibikori do. Kumbe do bahamagaye haka haka, afite n'ibyegera bagendana. Urebe filime witonze, afite n'ibyegera baba batemberana muri karitsiye, genda yidunda wagira ngo isi iramutoneka, kugira ngo isi iramutoneka. Afite ukuntu agenda yidunda gake gake, cece do do, aba yabyimbye wagira ngo igihugu cyamubanye gitoya. Ibirara, ibintu by'ibitabi banywa nibyo biba byabongoje, ibintu by'ibitabi banywa nibyo biba byabongoje, sinzi. Ibintu by'ibitabi baba banyweye nibyo bibongoza, nibyo bibongoza. Baje hakuno ariko musa kereka ngira utuntu njya kwikorera, we bikurikirane, bindekere mwana, sinzi ko bari gusigana ibicyumva mwana. Bindekere ibindi. Musa mama. We jya kureba mama, reka ibindi njye mbyikurikiranire tu. Manuye hasi, kumbi hakuno bosi wa bya bigoryi byafashe umuntu ku ngufu bikica n'umusaza, bimwe bimaze gukubitwa yo hakuno to mucaniye iki n'iki, ntago ajya yitamo. Kana kavuye hakuno, ikigabo gahubukiye ntabwo kakizi. Iki kigabo cyo nzi cyo cyakwica kikagusomeza danihiri cyangwa impara. Hakuno muzehe tayari bamuhitanye, muzehe bamuhitanye. Urebe ubundi umuvandimwe wawe wariye, kumva umuvandimwe wasubiye inyuma mu rugamba, asubiye inyuma mu ntambara, agiye kurwana. Wafashe tukagenda koko. Urebe. Shaka munsi igihe iki koko? Urebe. Buri muntu wese w'amagambo wagize uruhare mu rupfu rwa papa ndamwica. Rwose ufite aho uhuriye n'urupfu rwa papa ndamwica, ndamwica. Ntabwo bishoboka. Uyu musore n'indwanyi ndamuzi, dore yagukiniye muri filime nyinshi, yagukiniye mu bapampe, yagukiniye. Oya oya. Ubu koko munsi igihe iki? Ubu urabona nzabigira? Yagukiniye muri filime bita Ruharwa. Tu. Mwana, muzi n'ikindi? Mugire tugire se bataragira, kire tugire bataragira. Do Tiger n'abasore hakuno, uretse, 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 uretse gatariko kayaga, gatariko karohamye gato, uretse. Hey, gato gasore za filime tagiri murakinira kuri muzeyi munigana ifuru, munigana ifuru. Uretse bano bikoreye umupfu wabo, nyiri umupfu niwe ujya hanuka, abapfu bajya guhamba umupfu wabo. Tu uko bamucanyeho, uko bamucanyeho, baripoze bucece mu gace. Uyu barikorera nyagasani. Hey! Barikoreye bazanira bosi pako pako, kura amenyo, jugunya hakurya, bita igipfunsi kikaguta nko mu kirometero. Uyabonye bitari buvemo, akizwa n'amaguru. Hari ukuntu ubona ibintu bikujabutse ugakizwa n'amaguru. Barakurikira. We we we, mugaruke, mumureke, mumureke, ntimugasare, mugashyuhe mu mutwe. Yi hakuno rebe, tayari tayari, bariya bacanye umurambo wabo. Ariko Derasize avuze ati: "Umuntu wese ufite aho ahuriye n'urupfu rwa papa ndamwica." Tiger warakwebye, bivuze ngo ubwo na haka nawe ashobora kubigendamo n'abapampe be, kuko nabo bafite aho bahuriye, nibo bakoreshaga nde biriya birara byishe muzehe. Tuzahure muri episode ya kabiri. Icyo usabwa ni ugukora subscribe, share, comment kuri YouTube channel yitwa Hack Rwanda, ubundi tukirira show yo. Filime nzajya nyibatamo buri ku cyumweru, buri cyumweru, buri cyumweru azajya aba ari show.